We mzee, huyu mzee kabeti nini? Eh, huyo huyo. Mama ya. Shida chani ufundi. Shanyata moja iende. Ah, kosa imekwea. Mpira unatatanaka nini sasa? Nilikuwa naogopa utaniponyoka. Kocha sogea huko utakutoa mishipa. Iyi ntebe y'ubutoza irashyuha cyane. Amavubi arimo arakina na Grenada, nuko umutoza Constantine azaba arimo aratanga consigne ku bakinnyi batarimo barubahiriza amabwiriza. Icyo nkubaza, Amavubi afite umutoza mushya Constantine, dufite abakinnyi bashya benshi bahamagawe. Uzaba uri he ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ikina na Grenada? Ugomba kuba uri hano muri Stade Amahoro, twese tuyuzuye. Imikino ya FIFA Series, nta handi hantu bafite amatsinda abiri uretse mu Rwanda. Itsinda ry'u Rwanda ririmo Grenada, Estonia ndetse na Kenya, bazakina hano muri Stade Amahoro. Abatoza, iyi ntebe izabashyuhana cyane kuko bose bazaba bashaka intsinzi. Abatoza n'abakinnyi badushakira intsinzi, natwe baduha ibyishimo. Tugomba kuba twuzuye muri stade, twakubise twese twuzuye, twambaye umwenda.